Turagushimiye Mana waremye isi n'ijuru, uri Imana ikomeye, uri Imana ikiranuka, urebera hose icyarimwe, habwa icyubahiro mu isi no mu ijuru. Tuje imbere zawe muri aya masaha tukwinginga ngo ubuntu bwawe buzobane natwe, imbaraga zo mu ijuru, Mwuka wera tuyobore. Dore tugiye kumva ijambo ryawe Mana, turakwingingira ijambo ryawe rigira iryo rifungura muri twewe, abari buryumve Mana bagirirwe umugisha, rigira aho ribakora rigere n'aho ribageza. Uri Imana ikomeye, uri Imana ikiranuka, uri Imana itabara. Ndakwinginze mu iri jambo ryawe bararyumva Mana bagirirwe neza nawe, abararyumva Mana bafunguka, abararyumva Mana bagira inyota yo kugushaka. Mu izina rya Yesu Kristo ndakwinginze, abarwayi basanga bakize, abarushe Mana baruhure. Ndakwinginze nanjye ugiye kurivuga nyoborwe nawe, imbaraga zo mu ijuru zinzeho, mu izina rya Yesu Kristo mbisabye nizeye, amen. Turabashimiye bakunzi ba Wokovu TV Agakiza. Muri aya masaha tugiye kumva ijambo ry'Imana, turarisoma mu ivanjiri uko yanditswe na Luka 23, turafata umurongo wa 39 tugeze kwa 43. Umutwe w'amagambo uravuga uti umugome umwe yihana. Umwe muri abo bagome babambwe aramutuka ati, si wowe Kristo? Ngo ngaho ikize natwe udukize. Ariko uwa kabiri amusubiza amucaha ati, no kubaha Imana ntuyubaha? Uri mu rubanza rumwe n'urwe? Twebweho duhowe ukuri, tukaba twituwe ibihwanye n'ibyo twakoze, ariko uyu nta kibi yakoze. Nuko abwira Yesu ati, Mwami, uzanyibuke ubwo uzazira mu bwami bwawe. 43. Aramusubiza ati, ndakubwira ukuri yuko uyu munsi turi bubane muri paradizo. Amen. Bakunzi ba Wokovu TV, iri jambo rishatse kutubwira ukuntu umuntu umwe yihanye kandi hari ku munota we wa nyuma. Ndabinginga nimuze kurambirwa, sindi butinde. Umuntu umwe yaje kwihana ku munota wa nyuma, yari abambwe ku musaraba. Kumvisha ukuntu uwa mbere yabanje kujinyorera Yesu Kristo amubwira uti, uri umwana w'Imana ikize. Ariko Yesu ntibyari bimunaniye, nuko cyari igihe cyo gusohoza ibyanditswe. Ariko uyu wa kabiri aza kugira ubwenge, aza guhishurirwa n'Umwuka wera, abwira umwami uti, Yesu Kristo uba uri mu bwami bwawe unyibuke. Nagira mbabwire yuko turi mu bihe ubu bigoye, turi mu minsi iruhanyije, turi mu gihe cya nimugoroba, aho ubona abantu bose bikunda, abantu bose bari kwikubira ibyabo, abantu bose mbese ntawe ukitaye ku wundi. Ariko icyo nagusaba ni iki? Nubwo abantu batakitwitayeho, nubwo abantu batakita ku bandi, ariko Yesu aracyatwitayeho. Yesu aragushaka muri aya masaha. Yesu aragukeneye. Icyo agusaba ni ikintu kimwe, nuko umwemera ku mwami n'umukiza, bityo ukabatizwa mu Mwuka wera, ugahabwa agakiza, nawe ukabagwa mu bana be. Uyu muntu yagiriwe ihishurirwa, amenya ko Yesu Kristo ni umwana w'Imana wabambwe. Aramubwira uti, Mwami uri mu bwami bwawe unyibuke. Ntari buri muntu wese ugirirwa aya mahirwe, ntari buri muntu wese ugira amahirwe yo kumenya ibintu bene ibi ngibi. Ariko ndakwinginze, aho waba uri hose ku isi, muri Afurika, muri Kongo, waba uri mu Rwanda, waba uri mu Burundi, Uganda, hose nakwinginga
wemerere Yesu Kristo umwami n'umukiza ubugingo bwawe, kuko biratubwiye uti muri Yesu Kristo niho hari inzira itugeza kwa Data wo mu ijuru, uti ntawe uzagera kwa se atamugejejeyo. Mu by'ukuri twihangane, twumve ko Yesu Kristo adushaka, ko Yesu Kristo adukeneye, naho waba ufite ibyaha bimeze gute, naho waba wari usa gute, n'ibyaha byaraguhindanyije, Kristo aragukeneye. Aya masaha akeneye kumugarukira, aya masaha akeneye kuhindukira, bityo noneho ukabarwa tena mu bana be, ukandikwa nawe mu gitabo cy'ubugingo. Iyi channel yacu Kuvu TV twagira ubuntu Imana iduha kuyikereya, navuga ko ari umuhamagaro w'Imana, twayikereye biturutse mu bwenge bwacu, ubwo ubwenge Imana yaduhaye turayikereya, ariko intego yacu ni ukwamamaza inkuru nziza. Objectif yacu ni ukwamamaza inkuru nziza. Kuri iyi channel yacu dukoresha indimi ebyiri, nibidukundira hazagera n'urwa gatatu n'urwa kane, ni Igiswahili n'Ikinyarwanda. Igifaransa kiri mu nzira n'Icyongereza, uko Imana izagenda idushoboza. Narindi kubabwira uti twihangane dusange Kristo, twumve umuhamagaro, twumve uko aduhamagara, tumwemerere. Imana ni nziza kandi ndakurahiye, nawamwizeye, nawizeye Yesu Kristo, nawamukurikiye wasebye, nawamukurikiye wahuye n'ibiruhanyije abure kubimutabaramo, nawamwemeye we yahembye kwikorera amaboko. Oya, ndakwinginga muvandimwe aho uri, emerera Kristo ko umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, agutabare, akurengere, kuko Kristo niwe byose. Kristo arashoboye, Kristo aratabara. Twanyuze muri byinshi, twari turi mu bitugoye, ariko Kristo arangije aradutabara, araturengera. None aduhaye ubuntu, aduhaye natwe kwitwa abana be, aduhaye kubwiriza ijambo rye. Ni byiza cyane, aho uri shikama, fata ibihe byo gusenga, wemerere Imana, wemerere Kristo agukoreho. Witinya uti mfite ibyaha byinshi, n'uyu nawe yarabambwe bw'ibyaha bye, ariko abye Yesu Kristo uti mwami nugera mu bwami bwawe unyibuke. Ako kanya Imana yahise imutabara, ahita akizwa ako kanya, kandi akizwe ari ku musaraba. Ntawamenya ngo isaha yawe ni sangapi, iyi si tugendamo iraturuhije, bucya bucyana ayandi, ariko ukijijwe buno mu gitondo ukagenda wataha mu ijuru, ukijijwe buno nyuma y'isaha ugataha, ijuru warigeramo. Wituma Satani akunyaga ubugingo bwawe, emera ubugingo bwawe ubwegurire Yesu Kristo. Turabashimiye nimwemeye kudukurikira. Imana ibahezagire, ibahereze umugisha. Mwari hamwe n'umukozi w'Imana Benoit Shangwe. Imana ibari imbere, kadusenge. Kristo Nyiringabo, Mana w'isi n'ijuru, turagushimye kuko wemere aka kanya ko tuba duhagaze imbere zawe tuvuga ijambo ryawe. Mana ndakwinginze ubashe kumvira ijambo, umugirire neza, ubashe kumvira ijambo, umuhe imbaraga, ubashe kumvira ijambo, umuhe inyota yo gukurikira, umuhe inyota yo gukizwa. Uri Imana ikomeye, uri Imana itabara. Unyibagirire neza, unyobere ku rugamba, abananiwe ubakomeze, abafite barwanya ubaneshereze, kuko niweho umwungeri mwiza, niweho Mana nziza, Imana twize, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo, Imana ya Dawidi. Ushobora byose, habwa icubahiro iteka ryose. Impundu ni izawe, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Turabashimiye cyane, ikiganiro nakagaruka, turi kumwe. Weho adukurikiye ukore subscribe.